Merindize akina vava na Makenzi Nizigimana atanga pasi vava kwa na Makenzi kwa kina na Victor Wanyama Wanyama byumvore Terezo tanga pasi nabi cyane bati awe kumusunika byumvore Terezo atanga pasi nabi cyane ariya ariko bari bamukoreye kosa kina vava kwa na kwaonana onana ragucenga onana kina vava na Master reka turebe banana ariko pira ufata Nizigimana kare Makenzi kina na vava na Yusef tera santra ariko atera nabi cyane ariya Yusef atera umupira muremure ashaka gutera santre Nizigimana kare Makenzi pira ufata Karim tanga pasi bava kwa Ayub tanga pasi bava kwa Master tanga umupira nabi cyane ariko pira arawufunga neza cyane Yusef arabucenga reka turi aramukurura tera mpira ariko hariya bati ni kufa Yusef bamukuruye hariya cenga umuntu baramukurura acenga umuntu baramukurura umusifuzi Jean Claude aravuga ati nababonye reka tuye Jean Marie Muvandimwe agiye gutera kufa reka turebe Yusef akata umupira ariko bari bagize igitekerezo cyiza pera Jiblin reka turebe Nyarugabo aragucenga Nyarugabo tersho fata neza cyane ubona ko Rayon Sports nyine n'ubundi kibura zaire maze agomba kubanzamo mu kibuga hagati birumvikana cenga ariya tanga pasa kwa Jiblin bati habaye ikosa ni kufura ikipe ya Mukura byumvore bati wakoze ikosa tera umupira vuba umupira shota Master utereka muri corner neza cyane Venta tanga pasi vuba kwa Jibrin bazamuka umupira ariko umupira arenga sara bita Venta Adams kina neza Vincent Adams ikibuga gati ugerageza gukina neza ahabwa ikarita preparateur physique wa Mukura ahabwa ikarita ahita ahabwa ikarita kabisa ahita atanga ikarita reka turebe umusifuzi Jean Claude yandika ikarita y'umuhondo ahaye preparateur physique wa Mukura cyangwa se mutoza wa fitness Samuel Ndize atera umupira muremure imbere kina bimwe abasore ikipe ya Mukura tanga umupira vava kwa Jean Pipi katureso gol Mukura kina Rayon Sports busa uwitwa Samuel Ndize adegaje umupira nabi hariya pira adversaire arawufata hariya ahita atera umupira muremure ku burangare bw'abadefenseri ba Rayon Sports barimo kapiteni Habimana Hussein ashorera uyu musore Jibrin ahita atera ishoti rikomeye cyane uwitwa Basunga Buba abasunga rero nta kindi akoze yihagarariye hamwe Mukura kimwe Rayon Sports busa avuga ko Mukura iri kuyirusha arizamukira Sanogo Suleiman terso Sanogo shaka gutungura uwitwa Sebwata ariko arashaka gutungura umuzamu Sebwato pira ahita awufata tera umupira muremure imbere